ibihe byiza nshuti z'akadasokaza imbaduko TV utugeze muri cya gice mukunda muri benshi cy'ubuvanganzo nyimvugo bwo muri rubanda imigani miremire reka nze mbacira umugani babambuza umugani n'uzavika umugani azasanga ubukombe bw'umugani buziritse ku muganda w'inzu ubusa bwaritse ku manga umuyagura bwarurira uruvu ruravugiriza agaca karacuranga nyiramusambi sabagira inanga Harabaye ntihakabe, harapfuye ntihagapfe, hapfuye imbwa n'imbeba basigara inka n'ingoma, kera habayeho. Njye, ndi Jean-Claude Mbarushimana, ibyo ntarabona nabisanze aho ntaragera. Uburyarya bwa Bakame. Kera izuba ryaracanye, imigezi irakama, nuko inyamaswa zose ziraterana, zijya inama yo gushaka uburyo zafukurira iriba rirerire, zigira ngo none zagera ku mazi. Inyamaswa zose zirabyemera uretse Bakame yavuze ko nta mbaraga ifite. Umwami w'ishyamba n'ibyegera bye byemeza ko iryo riba niritungana zizajya zijya ibihe byo kuririnda kugira ngo zitahure uburyarya bwa Bakame. Iriba rirafukurwa rigira amazi meza cyane kandi afutse. Bukeye Bakame igira inyota maze gushakira igicuma cyuzuye ubuki ijya gushaka amazi yo kunywa kuri rya riba ubwo yari izi ukwiza kubigenza. Muri izo nyamaswa rero impyisi ikaba ariyo yagombaga kurinda rya riba. Bakame irakuzira isanga impyisi yahageze kare yicira isazi mu maso kuko yari imaze kurambirwa no gusonza. Irabukwa Bakame irayibwira iti cyose Bakame aho ntufashwe ugejejwe hano iki ntiwavuze ko wamugaye. Bakame irayisubiza iti aho ntugira ngo nkeneye amazi yawe humura nifitiye ayanjye arusha yanyu kuryoha. Impyisi yumva igize amatsiko maze ibwira Bakame iti mpase nsomeho numve. Bakame iyihereza cya gicuma irayibwira itakira maze wiyumvira ukuntu amazi yanjye atagira ahahuriye na yanyu. Impyisi irakira isomyeho iravuga itararyoshye cyane koko. Iragotomera ikurikiranye uburyohe igicuma irakinogoza maze umusinzi atembagaraho. Bakame ibibonye ityo yegura igicuma cyayo iravoma imaze kuvoma iriyuhagira. Irangije irayatoba cyane kugira ngo yerekane ko itwaye za nyamaswa gahigo nuko irigendera. Impyisi aho ikangukiye isanga Bakame yandurutse amazi yayahinduye ibiziba. Nuko bihehe ijya kubitekerereza izindi nyamaswa maze zirayitunganya cyane zigira ziti nta kamaro kawe. Nyamara zose zayisuzuguraga ingendo nuko iteye. Akanyamasyo muzi ukuntu kagenda ariko gasodoka karakugendeye gakururuka kageze kuri rya riba kihisha mu mazi. Bakame uko yamenyereye iraza no ku iriba yihamagaza ubusa igira ngo irebe ko hari indi nyamaswa yaba yaje kurinda amazi. Ibonye ntayo iriba irarishoka ngo ivome nk'uko bisanzwe. Iratangira iravoma akanyamasyo kaba kayisingiriye akaguru karayikomeza karayijyana n'imbere y'umwami w'ishyamba. Inyamaswa zose zirakorana. Inama zimaze kuyinoza Bakame icirwa urubanza rwo gucibwa umutwe ubwo ariko mbere yo kuyica umutwe zagombaga kuba ziyiboshye kugira ngo itabona uko icika. Mu gihe zigishaka umugozi ukomeye Bakame irazibwira iti mbese ubwo muriruhiriza iki mwazanye kariya kavovo ntigahagije. Erega ntabwo Bakame nduhije izindi nyamaswa zitutubwiye ukuri. Nuko zireba kavobo k'insina maze zirakayibohesha. Hashize umwanya izuba rimaze gukomera akavovo karuma. Nuko Bakame imenya ko igihe cyo kwicikira kigeze itangira kwibohora. Inyamaswa zari zihirinze zirayibaza ziti ko turuzi wihotagura tukumva ku kagozi gaturagurika ubwo uri mu make. Bakame irazisubiza iti ntibibatangaze ubu ntangiye gusamba mukanya murabona nangutse. Nuko zimaze kwizera ko Bakame itagishoboye gucika zitangira kwiganirira. Mu gihe zikibereye mu kinwanwa Bakame akagozi irakagutura isimbuka rimwe nk'umurabyo irazimira pe. Inyamaswa ngo zikebuke zisanga Bakame yagiye kera zisigara zimanjiriwe naho Bakame yisangira nyina mu ndiri yayo. Si njye wahera
ntahera umugani. Umugani wa Bakame n'Impyisi. Kera Bakame yacuditse n'Impyisi biramwana, birabana bishyira kera. Ariko Bakame ikababazwa n'uko Impyisi irusha ubukungu. Bukeye Bakame ibwira Impyisi iti reka ducuruze impu, ubukungu bwawe burusheho kwiyongera ndetse ungurize ibintu byo gutangiza. Impyisi irabyemera, bitangira gucuruza impu. Zimaze kugwira bijya kuzicuruza mu mahanga, inyungu ikabikwa kwa Bakame. Bakame imaze gukungahara irirwaza, bwa bucuruzi burahagarara ariko Impyisi ntiyabyitaho. Hashize iminsi Bakame irazinduka no kwa Mpyisi iti yemwe bo kwa Mpyisi mwaramutseho. Impyisi iti bwakeye Baka. Bakame irihangana irarikucura iti ntamira mukire yanjye, baraye baducucuye badusahuye ntibadusigira na busa. Ubwo Impyisi igwa mu kantu, mbese isa n'ikubiswe n'inkuba. Bakame ibonye ko Impyisi ibuze aho irigitira irayishukashuka iyibwira ko izayishyura. Bakame iragenda ifukura icyuzi yororeramo amafi, amaze gukura ikajya ijya kuroba ayo yirira. Hashize ukwezi Impyisi ijya kwishyuza Bakame ibintu byayo. Bakame iyakira neza, yikoza munsi y'urugo iroba amafi 10 iraza irayateka iyavana nk'umufa uryoshye cyane, maze yegereza Impyisi. Mu mwanya muto Impyisi ibirakomba imbehe. Irangije iti mbese shaho Bakame, ibi bintu biryoshye bitya ubikura. Bakame irahaguruka ijya kuyereka icyuzi cyayo iti ugende ufukure nk'iki amafi azimezamo. Warupyisi igeze imuhira sinakubwira ukuntu yarimbaguye umusozi mu mwanya muto. Imaze kuyobora mw'amazi itegereza ko amafi yazamo iraheba. Nibwo igiye kwa Bakame yirakariye cyane. Igezeyo Bakame iyisomya ku nkangaza y'akataraboneka, kwibuka icyari kiyizinduye biragatabwa. Imaze kuryoherwa cyane iti mama we, ibise byo wabikuye. Bakame iti ukagira rwa rutoki rwose ukabura inzoga y'ubuki, ushigende utemagure za nsina zose amakakama zivuyemo uyashyire mu kabindi amare mu ibyumweru bitatu, maze uzasomeho wiyumvire. Impyisi iragenda ibigenza uko Bakame ayibwiye. Ibyumweru bitatu bishize igotomeraho, maze ururimi rurababuka, inkanka ziratenguka. Umujinya urayica, ifata umufuka no kwa Bakame ntiyasuhuza, ihita igafata igashyira muri wa mufuka ngo ijye kukaroha mu manga. Igeze mu nzira yibuka ko yibagiriye urujigo rwayo kwa Bakame, iratura isubira inyuma yiruka. Ingeragere iza kunyura hafi y'uwo mufuka, Bakame ituraho ngeragere. Itura cyabaho Baka, ese urakora iki muri uwo mufuka shaho Baka? Bakame iti ntiwamenye ibyanjye, ubu banshyize muri iyi ngobyi ngo bajye kunyimika, njye ntegeka utunyamaswa turi hariya hakurya, icyo gituma bagiye bampetse. Nyamara simbishaka, ariko ntibabyumva. Ukivutse umugisha nk'uwo, reka nigiremo niba utabishaka. Bakame ibanza kwangira, nyuma iti ngaho jyamo, ariko nawe urampemba. Ingeragere ihambura wa mufuka ivanamo Bakame, maze winagamo. Bakame sukukanira iradanangira, irangije iti ngiye kuguteguriza. Muri ako kanya Impyisi biraje ibatura umufuka ngo girigiri. Igeze hirya iti ariko noneho ko biremereye cyane, iyi nkenyeriye iki? Ay'ubusa ariko ndakuroha, dore igihe wambeshyeye. Ingeragere ngo ibyumve iti reka Mpyisi sindi Bakame, gira hasi nigendere. Iraboroga cyane ariko Impyisi ntibyumve, ahubwo ikayisubiza ngo dore aho wambeshyeye, ubwenge bwawe ndabuzi, umunsi ntarengwa n'uyu. Iragenda no mu manga ngo po. Ingeragere iniha rimwe gusa igera mu kabande itakirashya. Impyisi itayizeye ko igiye kwirira ya mafi ya Bakame no kwinywera ya nzoga y'ubuki. Ku mugoroba ntitarabukiyeyo, isanga ka Bakame kidundaritse ku nkombe y'icyuzi cy'amafi yako kararo. Bihehe igihingukaho Bakame iba yayibonye. Bakame iti warupyisi ntunyegere, ntabwo abatarapfa nkawe bagomba kwegera abavuye ikuzimu nkanjye.
impyisi irumirwa igira ngo koko bakame yazutse icyo ubwoba itekereje ko wenda ihamya aho yapfa irirukanka irahunga izinuka icyo kuzongera kwikorereza bakame no gucudikana yo singe wahera hahera umugani mwakoze cyane kudukurikira mwe mwamaze kwinjira mu muryango w'abagize Imbaduko TV ndavuga mwe mwamaze gukanda subscribe murabe ingenzi cyane namwe kandi mugitangira kumva ibiganiro tubategurira uyu niwo mwanya ujya uhantu hari akantu gatukura uko kandi subscribe ubundi ibiganiro tubategurira bigiye bagiraho ubutitsa nimugira amahoro.